baramubangamiye uriya mwana w'umukobwa urumva byaramukomerekeje ariko kuba byaramukomerekeje ni idini nyine sibyo ariko shingiye kuri Bibiliya Imana niyo yubaka kandi urugo ni ijuru ritoya niko Bibiliya ivuga urugo rwiza ni ijuru ritoya bivuga ngo ugize urugo rwiza utangira kubona umunezero utangira kubona ubwiza mbese ni ijuru ritoya bivuga ngo nyine niba dutegereje ibyiza mu ijuru ariko turi mu isi urugo niryo juru ritoya iyo ugize amahirwe yo kubaka urugo rwiza rero navuga ko ari nabyo byabaye kuri Vestina aho yumvaga azakorera ubukwe ntago ariko byagenze ariko ntago byatumye ubukwe butaba bivuga ngo rero ibyo nubwo ari uko bimeze urumva ku ruhande rumwe yarakomeretse ariko navuga ko Imana yahagararanye nawe imuha abandi bantu bamutahira ubukwe navuga yuko byomoye cya gikomere yaragize gute yarafite ndetse ni naho ruba ruzingiye kuko uramutse ugize urugo rubi biragoye ko wabona ijuru kubera iki uhora ukomeretse uhora ubabaye uhora umeze nabi biragoye urugero wari ufite urugo rwiza ariko hakaza Satani akaba ari wowe wohereza umuntu mu buzima bwawe akaza aje kwangiza ya marangamutima cyangwa no kukuyobya icyerekezo ariho uzasanga uko wabigenza kose bisoza nyine mutandukanye nubwo nyamara mu idini batubwira ngo nta muntu wemerewe gutandukana aho ni mu idini sibyo aho ni mu idini ariko mu by'ukuri hari igihe ugerageza ukabona nyine byanze bikaba ngombwa ko uwo muntu mugira gute mutandukana idini risigara ribifata nk'ikibazo nyamara ku ruhande rumwe nta kibazo kigize gute kirimo dusubiye muri Bibiliya se ubundi isezerano bivuze iki isezerano ni iryanjye nawe twavuganye igihe wambwiraga ngo uremera yuko wambera umufasha niyo mpamvu navuze ngo ubundi urugo ni iki urugo ntago ari umurenge ntago ari ukujya hariya imbere y'amategeko hari abantu akunda akavuga ngo akaba ari aho avuga ngo nshaka umugore uteye gutya ufite iwabo bakize ufite akazi keza w'inzobe ufite amabuno manini ufite n'amaguru manini ufite urumva icyo gihe wakunze ugendeye ku byo afite rero hari igihe Imana yo ireba ikabona umugore yakugeneye wa wundi uhura n'urubavu rwawe nyine bikajyamo neza we ibyo ngibyo atabifite ni ukuvuga ngo icyo gihe rero ubisaba iki Imana irabanza ikaguha umuntu kwigisha dufite ikibazo cy'abadamu muri Kigali basigaye bumvira abapasiteri kuruta abagabo babo badamu ko mutangiye kurangara mu ndebe mwebwe mwaje umugoroba mu ndebe dufite ikibazo cy'abadamu iyo pasiteri aje kugusura itazifu nk'Imana yagusuye ni bibi oya ntabwo ari byiza munyumve neza ariko nimba ushobora kunkorera ibintu ngewe nze kugusura utakorera umugabo wawe nimumfashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, reka nanya gusuhuza aho dukurikiye nibyo bice bikomeye cyane kubugarutse kubana natwe mwanya nk'uyu nguyu ndagusuhuje kandi ngushimira ko warahisemo iyi channel. Reka nkubitse ko twicaye kuri Makita Ten Design ni hano Kimironko na hano heza cyane na hano habereye ibirori. Ngiye mvuga ngo ni wabo w'ibirori. Iri hema ubona harishobora kwakira saga 800 mu birori byari byo byose. Kandi wabona ko na hano heza hasa neza hari ubustani bwiza.
ni ukuri ahantu ndagushimiye. Wifuza ibindi bisobanuro wahamagara izo nimero ziri gutambuka kuri screen yawe. Kuri kamera ndi kumwe na Esther umutoza. Nishimiye kongera kukwakira Esther. Yego murakoze, nanjye nishimiye kongera kubana namwe. Yego Uwiteka Imana baho umugisha kandi abishimire. Yego mumeze mute rero ahandi muryango? turi amahoro, tumeze neza, turashima Imana. Yego ijwi ko riri hasi byagenze bite? Ndatekereza biri buze kugenda neza. Biragenda biza? Biragenda biza. Okay. Este bantu turagize Imana ubundi twinjiye mu kiganiro. Yego. Turagushimiye data mwiza, tugushimiye ko waturinze mu bihe byari bitandukanye wabanye natwe, benshi barapfuye twebwe turacyahumeka, n'ubihimbarizwe urakarama ko waturinze. N'abankurikiye warabarinze, wabanye nabo, warabarwaniriye intambara nyinshi zitandukanye, nabo baracyara amahoro, nabo turagushimiye. Tugushimiye rero ko twemereye kugera muri aka kanya n'iyi saha imbere y'izi kamera, imbere y'abadukurikiye, ni wowe ubikoze, n'ubihererwa icyubahiro. Tuguhaye ikaze na karibu rero muri iki kiganiro, n'aba ari wowe udushigikira, twebwe ntacyo tuzi kandi ntacyo dushoboye, ariko wowe urashoboye, ushoboye byose, kandi iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Niyo mpamvu tuguhamagaye ngo uzubane natwe aka kanya, ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Reka tukubere mikoro rero wivugire, turaguhamagaye ngo uze ubane natwe, aba ari wowe utuyobora, aba ari wowe utugira inama, kuko niwe mujyanama mwiza, ni wowe ujya inama zitabeshya kandi zidashukana, ni wowe utagira ishyari, uwera wa Isirayeli. Turaguhamagaye muri iki kiganiro ngo uzubane natwe kandi udushyigikire, utuyobore tuburuboneke. Reka tukubere mikoro wivugire, hanyuma data ukangura imitima y'abadukurikiye. Data mwiza, twese uduhe kurushaho kwitegura kandi uduhe gukundana bya nyabyo, uduhe kubana neza, utwubakire muri ibi bihe bikomeye. Uwera wa Isirayeli, aba ari wowe udushoboza, aba ari wowe uduha ubwenge. Ndasenze cyane kugira ngo imitima y'abakurikiye iki kiganiro aka kanya, Uwera wa Isirayeli, ni ukuri aba ari wowe uyihindura, aba ari wowe uyiyobora mu nzira ushaka, hanyuma twitegure kugaruka kwawe. Bana natwe udushyigikire muri byose rero, ni mu izina rya Yesu dusenze tubyizeye, amen. Amen. Esther, ndagira ngo uyu munsi tuze kuganira ku muryango. Ntago ndi bugiye kure, ndashaka kugira ngo tuze kwifashisha cyane cyane ahanini ubu bukwe bwabaye muri weekend ishize bw'uyu mukobwa w'umuririmbyi witwa Vestine, uririmba mu itsinda rya Vestine na Dorcas. Mbere na mbere aba bana cyangwa se uyu mukobwa tumuzi mu itorero rya Adepr, niho yamenyekaniye, niho ubwamamare bwe bwaturutse. Ariko mu minsi ya nyuma y'ubukwe cyangwa se mu gihe yateguraga ubukwe, nibwo twaje kubona ko yasohotse mu itorero rya Adepr. Ntago amakuru nyayo nyafite y'ukuri, ariko nkurikije abagiye batanga amakuru bavuga ko Adepr itamubaniye mu kugira ngo azashyingiranwa n'uriya mugabo. Ko niwe nibuka neza hari ikiganiro cyakozwe, umugabo arimo asobanura uko byagenze, ngo baje no gutumanga ibyangombwa ngo umugabo ngo ajye aho yasengeraga iwabo ngo abizane, ngo ariko ngo yabizana ngo bagakomeza kumunaniza, ibintu nk'ibyo. Mbere na mbere kuba umwana nk'uriya wakuriye mu itorero rikomeye nka Adepr, ariko igihe cye cy'ibyishimo wavuga kenshi tuba dutegereje mu buzima, ugasanga ubikoreye ahantu utarerewe, umuntu yabyakira gute? Ku ruhande rumwe urakomereka, yego, ariko navuga yuko ku bintu byo gushaka, ku bintu by'umuryango, ku bintu byo kubaka, ni Imana ibigena kandi ni Imana ibitegura. Nitujya ku madini tubamo n'amatorero tubarizwamo, nako ngiye mbyita amadini yose kuko itorero ryo ni rimwe, ni amadini. Idini rigira imico, idini rigira imico yaryo, bagira amahame n'amabwiriza bagenderaho. Iryo ni idini.
itorero ryo ni rimwe abanyumva mwumve ko icyo kintu idini n'itorero buriya nuko ari uko babyita bakavuga itorero ry'abana itorero ni idini kuko itorero nta ryo ni rimwe riyoborwa n'umwuka iyo uyoborwa n'umwuka rero hari ibintu utagenderamo njya mbivuga mu biganiro tujya dukorana Paulo ngo akiri umunyedini yarenganyaga itorero yitwaga na Sawuli yarataraba Paulo ariko ngo yarenganyaga itorero atabizi bivuga ngo itorero n'idini hari ukuntu bitandukana idini ryo rigendera ku mihango ninjya kuri aya madini ubwo nshaka no gusubiza igisubizo cyawe uraza gusanga hari ibintu baba barashizeho by'amahame bibatandukanya n'irindi dini runaka sibyo bakavuga ngo wenda niba ari abadeperi bakavuga ngo ntago tugomba gusezeranya umuntu umukobwa n'umuhungu bose b'abadeperi ikindi tugomba kuba wenda kugira ngo uvuge ubutumwa witeze igitambaro cyangwa se ugomba kuba mbese ni ukuvuga ngo amadini agira ibintu bibatandukanya agira imigenzo ibatandukanya n'abandi yego ari nacyo navuga ko cyatumye uriya mwana w'umukobwa batamusezeranya kuko icya mbere birashoboka ko umugabo we atari umwadeperi ndatekereza yego uko biri kose ariko reka twemere ko nawe muri Burkina Faso havuka nta gadeperi ibayo ntayibayo ariko ntibivuze yuko adasenga imana ariko bo ntago babibona kubera ko bari mu mubiri bari mu mahame y'umubiri niyo mpamvu njya mvuga ngo itorero ryo riratandukanye itorero ry'Imana riyoborwa n'umwuka simvuga ko abadeperi batayoborwa n'umwuka ushaka ubu bayobora ariko bongeyemo n'imihango y'idini ariyo bagenderaho ari nayo yatumye badasezeranya uriya mwana w'umukobwa nge mvuga ku mpande zose ariko birashoboka yuko uriya muntu yubaha Imana kandi asenga Imana ariko nubwo ari mu bice bitandukanye cyangwa mu idini ari mu idini ritandukanye ari mu idini ritandukanye ibyo ngibyo rero by'Imana irabibona kuko yireba mu mutima kandi kanemera guca izindi nzira kugira ngo yubake imiryango ibiri sibyo rero icyo kugira ngo nkusubize ku ruhande rumwe baramubangamiye uriya mwana w'umukobwa urumva byaramukomerekeje ariko kuba byaramukomerekeje ni idini nyine sibyo ariko nshingiye kuri Bibiliya Imana niyo yubaka kandi urugo ni ijuru ritoya niko Bibiliya ivuga urugo rwiza ni ijuru ritoya bivuga ngo ugize urugo rwiza utangira kubona umunezero utangira kubona ubwiza mbese ni ijuru ritoya bivuga ngo nyine niba dutegereje ibyiza mu ijuru ariko turi mu isi urugo niryo juru ritoya iyo ugize amahirwe yo kubaka urugo rwiza rero ku kibazo wambazaga yarababaye ariko kuba yarababaye nyine nibyo niyo madini tubamo ariko icya mbere ni uko yaba yubatse urugo ruturutse ku Mana nicyo mwifurije ni nacyo cyiza ni nacyo umuntu asengera kuko nanone nabonye ndabivuga mu mpande zose hari n'igihe umuntu ariganywa ni nayo mpamvu Bibiliya irabivuga ngo mube maso musenge kugira ngo utariganywa umugore wo mu busore bwawe cyangwa se ube maso usenge kugira ngo utariganywa umugabo wo mu bukumi bwawe ni impande zose ariko dushingiye kuri Bibiliya sinzi niba nkushubije wenda hari ikindi uri bumbaze nashaka kuvuga ku mpande zombi yego ntacyo banza ukavuga tubone ni ukuvuga ngo dukomeje kuri buriya bukwe n'ibindi byagiye bibamo icyo ni kimwe warumbajije ariko hagiye habamo utuntu twinshi dutandukanye wenda umuntu yavuga ariko ubundi tubanze turebe se urugo niki rutangirira hehe yego aho niho nashaka kugira ngo nanjye nze kuza kugusha ariko warukoze gukomoza ku kintu cy'amadini nashaka kugira ngo twibaze kuri aya madini
urumva wenda Vestine ashobora kuba akomeretse kubera idini yabayemo igihe kinini yakaba yumva yifuza wenda gufatanya naryo ibi birori kuko ubundi nibyo birori mu birori bitatu bibaho by'umuntu nibyo birori byawe wizihiza ngenda niko mbibara urupfu kuvuka ubukwe no gupfa yaba kuvuka ntubuhari yaba gupfa ntubuhari ibindi birori bisigaye wikorera ubwawe n'urushako none ibi birori ntabwo rya dini yabayemo rimufashije kubyizihiza nk'uko yabishakaga ese aya madini ntiyaba rero afite intuza afite nabyita ngo ari mu bituma izi nshako turi kubona ziri kuvamo ibibazo byinshi muri iki gihe nta ruhare yaba bifitemo ni ukuvuga ngo wenda ku cy'ubukwe cyo reka mwihanganishe kandi si we wenyine bibayeho no muri Bibiliya turaza gusanga ntabwo nibuka ahantu byanditse ariko hari umuntu wigeze kugira ubukwe ndetse yari azi neza ko hari abo yari yatumiye ariko bisoza buri umwe wese atanze impamvu bisoza batabonetse muri bwa bukwe ariko nyir'ubukwe arangije aravuga ngo mugende mu muhanda mugire gute muzane impumyi muzane ibirema muzane mbese ni ukuvuga ngo icyo nashaka kuvuga ubwo bukwe bwatashywe n'abantu batari bagize gute batari bateguwe rero navuga ko ari nabyo byabaye kuri Vestine aho yumvaga azakorera ubukwe ntabwo ariko byagenze ariko ntabwo byatumye ubukwe butaba bivuga ngo rero ibyo nubwo ari uko bimeze urumva ku ruhande rumwe yarakomeretse ariko navuga ko Imana yahagararanye nawe imuha abandi bantu bamutahira ubukwe navuga yuko byomoye cya gikomere yaragize gute yari yagize n'ubundi bwarabaye rero niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'iki nibo bana b'Imana ni ukuvuga ngo Imana niyo imenya nta kintu kibaho gitunguye Imana sibyo nta kintu kibaho gitunguye Imana ni ukuvuga ngo hari umuntu ushobora kuba ari aho mu idini ariko umugabo we atariho ari noneho bikaba byamubera ahubwo inzitizi atari umuntu uyoborwa n'umwuka ugasanga ahubwo bimubujije gushaka kubera idini icyo cyaba ari ikibazo ariko nizera yuko nta kintu gitungura Imana kandi uko cyabaho kose uba ugomba kucyakira ukakira n'impinduka cyangwa n'ingaruka zacyo rero Vestine icyo nshimira Imana ni uko yamukoreye ubukwe kandi bwiza hanyuma ku cyo wari uvuze ati se aya madini ntabwo yatuma wenda yagira uruhare mu ngo zirimo gusenyuka ntabwo byo nabishyira ku idini ni satani kandi satani ntabwo yishimira urugo yego nk'uko twavuze ngo urugo rwiza ni ijuru ritoya satani w'icyo akora ni ukutubuza umunezero ndetse ni naho ruba ruzingiye kuko uramutse ugize urugo rubi biragoye ko wabona ijuru kubera iki uhora ukomeretse uhora ubabaye uhora umeze nabi biragoye bivuga ngo rero satani akunda kuhatega cyane kuko nyine ni ijuru ritoya bivuze ngo ahateza ibibazo cyane mbese kugira ngo abantu babe bagira gute batakaza umunezero n'ibindi byose bakumva ko ntacyo bivuze kandi yarahibanze cyane kugira ngo abuze abantu umunezero kandi biragoye yuko umutima ubabaye wazabona Imana ngo urugo rwabaye rubi nijuru kabisa rwose ntuwitegure ko riri hafi aho simbihamije 100% ahubwo nuko mu rugo habamo ibikomere byinshi cyane cyane by'umutima rero atari Imana atari imbaraga z'Imana biragoye kuko habamo ibintu bikomeretsa rero navuga yuko turaza kubivuga ku mpande zose ntawe duhutaje kandi nta n'uwo dukomerekeje ariko ubyumve impamvu bikomeye uzi umuntu kuba mwasezeranye kubana karamata yarangiza akaba ari ukubera igikomere yego uzi kuba wari ukundanye n'umuntu yaragutoranyije mu magana menshi y'abantu bari ku isi buriya
umudamu wawe aruta abandi bose ku isi, niyo mpamvu wamuhisemo. Yego, siko bimeze cyane rwose. none hibaza umuntu wahisemo mu bandi bose ku isi akakubera ikigeragezo, nawe ku ruhande rwe aba yaraguhisemo uruta abandi bahungu bose bamwisi. Hanyuma ibibazo umubereye ikigeragezo. Ariko nanone reka tugaruka aho hantu gatoya. Muri iki gihe menya atari ko bisigaye bimeze. Waye n'igihe umuntu ahitamo kubera ko abona hari icyo wibitseho ku gafaranga cyangwa se za nyashi zateye ubu ngubu yareba akavuga ati izi nyashe rwose. Ibyo byose turaza kubigarukaho dushingiye kuri Bibiliya. Ndumva ashaka kuvuga ku mpande zose ntawe ndi bukomeretse, ariko Bibiliya ivuga iki? Reka dusubire mu itangiriro turebe aho urugo rwakomotse. Ego turasoma itangiriro igice cya mbere, banza uhere ku murongo wa 26. Haranditse ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Yego. Batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Yego. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. 28. Rekera aho ngaho. Nashakaga aya magambo avuga ngo Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo. Icyambere Imana yaremye umuntu ufite ishusho yayo. Afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Ikintu cyambere nshaka kubwira abadukurikiye nuko umugabo n'umugore baremye mu ishusho y'Imana. Icyo ni kimwe. Nuvuga ngo mwese muremye mu ishusho y'iki? Y'Imana. Tujye ku gice cya kabiri. Umurongo wa 21. 2:21. Handitse ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira, imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Yego. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu. Aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye, n'akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Yego. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Rekera aho ngaho. Yego. Urumva Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Umugabo n'umugore bose bari mu ishusho y'iki? Y'Imana. Sibyo? Uko niko yabaremye, bose bari mu ishusho y'iki? Bari mu ishusho y'Imana. Bivuga ngo umudamu wawe ari mu ishusho y'Imana, n'umugabo ari mu ishusho y'iki? N'umudamu nawe agomba kumenya ko umugabo we ari mu ishusho y'iki? Y'Imana. Noneho kabiri, mu gice cya kabiri baratubwiye ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu, uwo mugabo. Irangije imukura umugore, ikuramo urubavu rumwe. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura arasinzira, imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushira uwo muntu. Ndashaka kuvuga urubavu, sibyo? Kugira ngo warumbajije uti se aya madini ntago yaba intandaro y'uburyo ingo zirimo gusenyuka. Niyo mpamvu dutangiye tuvuga ngo twese tumenye yuko umugabo n'umugore twese yaturemye mu ishusho, turi mu ishusho y'Imana. Ariko tuza kubona inkomoko y'umugore ko Imana yafashe urubavu rumwe rw'umugabo, irangije irukuramo iki? Irukuramo umugore. Ntago umugore yavuye ahandi hantu, ahubwo yavuye mu rubavu rumwe rw'iki? Rw'umugabo. Dukomeze. Ngo hanyuma Adamu avuga ngo iki? Aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye, n'akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Hanyuma ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Amina, haleluya. Amen. Navuze ngo
ikibazo si ukuvuga ngo washatse umugabo uri mu idini urimo muhuje idini cyangwa muhuje imyizerere, icyo ntabwo ari cyo kibazo, sibyo? kuko waribamo mwahuza idini, sibyo? Mwese urugero muri Adepr mwese, ariko bikaza gusanga ufashe urubavu rutari urwawe, kandi mwese mwitwa ngo muri Adepr, kandi mwese mwitwa ngo muri Adepr. Birashoboka ko wava muri Adepr ukajya gushaka umugabo uri mu rindi dini, ariko ari rwo rubavu rwawe, zambavu zigahura kandi zose zigahuza, bagakora umubiri umwe, sibyo? Bagakora iki? Bagakora umubiri umwe. Ibyo rero navuga ko ari impano y'Imana, reka mbivuge gutyo, kuko nanone Bibiliya iravuga ngo umugore mwiza, ibintu n'amatungo tubihabwa n'ababyeyi, ababyeyi bashobora kubiguha, ngo ariko umugore mwiza umuhabwa n'iki? N'Uwiteka, sibyo? Tugendane gakeya, umugore mwiza umuhabwa n'iki? N'Uwiteka. Bivuga ngo iyo ari Uwiteka uhuje abo bantu, ni rwa rubavu ruje rugahura n'iki? Na zambavu. Reka iki kintu nkisobanure neza. No kuvuga ngo urubavu, abantu mu buzima busanzwe ntabwo imbavu zabo zingana. Uburyo imiterere y'abantu ntabwo imbavu zabo zigira gute? Zingana. Hanyuma rero ubwo tugiye mu mwuka, uru rubavu rwavuye muri Adamu, urumva ni urubavu rwe, sibyo? Nirwo rwaremwemo iki? Umugore. Bivuze ngo buri muntu wese w'igitsina gabo, bivuze ngo hari urubavu rwe aba atari kumwe nawe iyo atarashaka. Ni ukuvuga ngo hari urubavu aba adafite mu buryo bw'umwuka. Hari ahantu hasigaye inyama, kuko niko Bibiliya ivuga ngo bakuyemo urwo rubavu ruvuyemo, ahasigaye inyama. Ni ukuvuga ngo hasigara nta rubavu, ku buryo ushaka kugira gutya gushiramo urutoki nyine ukumva ko nta rubavu rugize gute? Rurimo. Bivuga ngo iyo umuntu atarashaka, urubavu rwe nyine ruba ruri ahandi hantu. Hanyuma rero iyo umugore yaturutse ku Uwiteka, ubwo ndashaka ngo tugere hahandi, biza kuba bibi gute? Ni iyihe mpamvu ituma biba bibi? Wa mugore iyo yaturutse ku Uwiteka, ni ukuvuga ngo ni rwa rubavu rwa Adamu, rwa rubavu rw'umugabo rwe nyirizina, Uwiteka yazanye aruhuza na wa muntu nyine yarukuyemo. Hanyuma bombi bakora umubiri umwe. Noneho Adamu agira umubiri wuzuye, kuko yari afite igice. Yego. Siko bimeze? Wa mugore iyo yaturutse ku Uwiteka, ari rwo rwa rubavu, ruraza neza rugahita rufunga mu mwanya warwo. Sibyo? Yego. Ni ukuvuga ngo rwa rubavu ruraza bigahita bihura, ku buryo rwinjira hahandi muri wa mwanya, bigahita bifunga, ukaba washiraho iforomo. Ni hahandi uzasanga abantu babanye igihe kinini, noneho wajya ubareba ukabona barasa, kubera ko babaye umubiri umwe kandi urugo rwabo ni rwiza. Yego. Nuba ngo iyo mwubatse urugo rwiza, murasa, imico yanyu iragenda igasa. Erega buriya, reka nkubwire, navuga yuko mbishyire mu rundi rwego, mu bundi buryo, buriya umugore ni nk'agace gatoya. Ni ukuvuga ngo ubundi tuvuge, reka dufate nk'urugero rw'ubwonko cyangwa imico y'umuntu, kubera ko n'ubundi uriya muntu ari urubavu rwawe, murahuza, muba musa nk'aho muhuje DNA. Sibyo? Mu buryo, ariko ubwo ndi kuvuga mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo agira ukuntu aza muhuje. Bivuze iki? Kubera ko ari urubavu rwawe nyine, rwaje rukajya hahandi muri wa mwanya rugafunga neza, niho uzasanga abantu babana bumvikana, imico mbese mwumvikana, mushyigikirana, mujya inama, muhuza. Ni ukuvuga ngo aba ari nk'agace gatoya, umugore aba ari nk'agace gatoya k'imitekerereze y'umugabo. Iyo ari umugore wawe nyirizina, wa wundi waturutse ku Uwiteka, aza kunganira, aza gusapotinga, aza gushyigikira, ntago ari wa muntu uvuga ngo dukore iki agahita ahindukira akareba iriya.
cyangwa se akakubwira ngo ntago akunaniza, no kuvuga ngo mujye inama bikemera, murahuza bikemera, murakundana bikajyamo, mbese ibintu byanyu byose no kuvuga ngo aza kunganira. Yego. Kuko mugomba kuba muri umubiri umwe, mugomba kuba muhuje, mugomba kuba mbese mugomba kuba muhuje, babyumve gutyo, murahuza. Ariko noneho iyo haje urubavu rutari urwawe, kuko nabyo birashoboka, niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ba maso utariganywa umugabo umusore wo mu umugore wo mu busore bwawe, cyangwa utariganywa umugabo wo mu bukumi bwawe. Ibyo byose birashoboka. Kubera iki? Satani nawe ajya ariganya umuntu, akaba yazana umuntu utari uwa nyawe mu buzima bwe. Icyo gihe rero ni rwa rubavu rutari urwawe, iyo uruzanye nyine ntago bijyamo, sibyo? Ntago bijyamo, urarucomeka bikanga. Aho ni hahandi rero utangira ukigera mu rugo ibintu bigatangira kuba uzi ko hari abantu ushaka ukigera mu rugo ijoro rimwe ibintu bigatangira guhinduka. Oya barani twajya baduhamya hano se ibibazo byacu byatangiriye ijoro rya mbere. Yego. Abantu rero bameze gutyo batangiranye n'ijoro rya mbere bankurikiye, baba ababyeyi baba abagabo, basenge. Kuko Satani ajya ariganya umuntu akakuriganya. Urugero wari ufite urugo rwiza, ariko hakaza Satani akaba ari wowe wohereza umuntu mu buzima bwawe, akaza aje kwangiza ya marangamutima cyangwa no kukuyobya icyerekezo. Ariho uzasanga uko wabigenza kose bisoza nyine mutandukanye. Nubwo nyamara mu idini batubwira ngo nta muntu wemerewe gutandukana, aho ni mu idini, sibyo? Aho ni mu idini. Ariko mu by'ukuri hari igihe ugerageza ukabona nyine byanze, bikaba ngombwa ko uwo muntu mugira gute mutandukana. Idini risigara ribifata nk'ikibazo, nyamara ku ruhande rumwe nta kibazo kigize gute kirimo, kubera ko hari umuntu uza rwose ari umuriganya w'urugo rwawe. Oya none se buretse gatoya nta butatuyobye. Oya ntago nahumvishe neza. Nuvuga ngo kuba mbega habaho divorce ntago ari ikibazo kuri wowe. Nicyo ushaka kutubwira. Kuba umuntu yatandukana n'undi ntago ari ikibazo. Kuko aho ni mu mategeko, reka nkubwire. Dusubiye muri Bibiliya se, ubundi isezerano bivuze iki? Isezerano ni iryanjye nawe twavuganye, igihe wambwiraga ngo uremera yuko wambera umufasha. Niyo mpamvu navuze ngo ubundi urugo ni iki? Urugo ntago ari umurenge, ntago ari ukujya hari imbere y'amategeko. Ndabyemera nanjye. Urugo rwubakwa n'abantu babiri kandi bakundanye. Ara no gutanga abagabo. Kandi iyo mukundanye sibyo? Iyo mukundanye mugira n'ibyo musezerana. Ari byo bivuga ngo turakundanye nyine, twemeranyijwe no kubana. Ariho navuze ngo niyo mpamvu umugore wawe uba waramutoranyije mu bantu bose bo kwisi ubona ko abaruta. Ukamuzana mu buzima bwawe. N'umugore nuko. Rero isezerano rya mbere ni ririya mugirana wowe nawe. Akakubwira uremera ko tubana, ndabyemera. Sibyo? Undi nawe akavuga ngo ndabyemera. Iryo ni ryo sezerano, ni naryo Imana yubaha. Naho ibi byo kujya mu rukiko, ni mu rukiko, niko mu murenge tubyita mu rukiko. Kujya mu murenge biriya na amategeko y'abantu. Na amategeko y'abantu kubera ko baba bateganya ngo bazatandukana, ariko navuga ko urukundo n'urwo wowe amasezerano nayo muba mwagiranye twebwe tutanahari. Nge ni nayo mpagaciro. Ayo rero n'ubundi iyabuze burya mwana na biriya nta gaciro biba bifite. Yego. Sibyo? Nuvuga ngo niba buse reka nkubwire inshuro nyinshi basezerana ngo tuzagabana ibintu, reka nkubwire ngewe utampaye urukundo ibintu byawe ntacyo bivuze kuri nge. Nuko nteye ni nayo mpamvu nemera ko mpamanya na Bibiliya, kuko ibyo gusezerana mu mategeko ntaho tubibona, tubona ko tugomba gukundana no kuganduka. Siko bimeze?
urwo ni rwo rukundo. Urwo rero iyo rwabuze ibindi byose ni ubusa. Niyo mpamvu ngiye ntabyemera. Urabona iby'amadini, kuko barakubwira mu rusengero ntago bagusezeranya imbere y'Imana utavuye mu murenge, utazanye urupapuro rw'umurenge. Wabyumvishije? Ugomba kujyayo. Kubera icyo ujyayo nuko nabo ntago bizera 100% urukundo. Siko bimeze? Navuga ko aho ngaho batabyemera neza, kuko njyewe uko nemera mpamanya na Bibiliya, urukundo isezerano nge nawe twasezeranye n'iry'Imana iha agaciro, ni naryo nanjye mpa agaciro. Naho biriya ni kwa kundi nyine kuvanga ibintu barimo ntago tubyizeye, reka dushireho byibura igituma bikomera. None itorero rirangije naryo ribyubakaho. Ntago bagusezeranya kubesha nibiba utavuye mu murenge. Ntago bagusezeranya. Rero icyo nabwira abantu ni bakundane, kuko ni nacyo Bibiliya idusaba. Ni nacyo cyabuze, kubera ko wigeze kubikomozaho uravuga ngo kuri iki gihe urukundo rwarabuze. Kuko aka kanya abantu benshi bagenda bareba ibintu, bakareba akazi, bakareba imiterere y'umuntu, noneho wagera mu rugo amafaranga araza kandi ejo akagenda. Ntabwo ari ikintu washingiraho ukunda umuntu. Umubiri uraza ukongera ukagenda, sibyo? Umubiri uraza ukongera ukagira gute? Ukagenda. Ejo ushobora kunkunda wambonanya ayo mahipsi cyangwa amatayi, ejo ubuzima bukankubita akagenda. Icyo gihe iyo ari byo wakunze bisoza nyine rwa rukundo rugize gute, kuko ni urukundo rushingiye ku marangamutima y'umuntu. Navuga rero ndaza kuvuga ku mpande ebyiri. Ubundi urugo ruturutse ku Mana ruba rufite uburyo bwubatse. Ikindi ntago rugendera kuri ibyo, ntago rugendera ku marangamutima y'umuntu. Ariyo mpamvu tubwirwa ngo senga utariganywa, kuko ubwo no kuriganywa bigize gute? Birahari. Umuntu rero ariganwa ryari? Hari abantu akunda akavuga ngo akaba ari aho, avuga ngo nshaka umugore uteye gutya, ufite iwabo bakize, ufite akazi keza, w'inzobe, ufite amabuno manini, ufite n'amaguru manini, ufite, urumva? Icyo gihe wakunze ugendeye ku byo afite. Rero hari igihe Imana yo ireba ikabona umugore yakugeneye, wa wundi hura n'urubavu rwawe nyine bikajyamo neza, we ibyo ngibyo atabifite. Yego. Ndashaka kuvuga ubwo ninjiye mu bibazo byinshi abantu bari guhurira nabyo mu ngo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero ubisaba iki? Imana irabanza ikaguha umuntu kwigisha. Wabyumvise? Irabanza ikaguha mwarimu ukwigisha. Abantu benshi bakunda bagendeye kuri ibyo. Ugasanga umwana w'umukobwa aravuga ngo ndashaka umugabo w'umukire, sibyo? Ndashaka umugabo ufite akazi keza, ntibatinya no kuvuga, ufite imodoka, ufite inzu nziza, urumva? Kandi Imana ikareba ikabona uwo muntu nubwo wari ushaka, ariko mu by'ukuri ntago ari uzatumunezerwa. Ariko ikareba ikavuga ngo umugabo namugeneye, wa undi yavuye mu rubavu rwe, ugasanga wenda nibereye n'ahantu mu butayu, irimo kumwigisha, irimo kugira gute, ugasanga ibyo ntabyo agize gute? Ntabyo afite. Icyo gihe rero kugira ngo uzemere wa wundi uvuye mu bushake bw'Imana, nuko iguhereza wa wundi ukabona yuko ya mafaranga, ufite amafaranga ukayaririramo kandi ayafite, sibyo? Ufite imodoka nziza ariko akayitwaramo abandi kandi uhari. Ikabanza ikaguha wa wundi uzaryama mu nzu nziza, ukicara mu ntebe nziza, ukaryama ku gitanda cyiza, ariko ukarara ugipfuniramo, ugitamo n'amarira. Kubera iki? Ubushake bw'Imana burababaza. Abantu ntago bakunda kwemera ubushake bw'Imana. Rero kubera ko twanze kwemera ubushake bw'Imana, niyo mpamvu nayo yemeye ko tubona ibitwigisha, ukagira umugabo ukwigisha, ukagira umugore ukwigisha,
rimwe na rimwe bikazaba na ngombwa mukazasoza mutandukanye kandi mwamara gutandukana ukabona wa wundi nyine w'Imana yashakaga kuguha. Aho ndavuga ku bantu abo ni bamwe ariko reka mbite bakeya, ntago ndi kwigisha gutandukana ariko bijya bibaho ko abantu batandukana. Ndavuga muri rusange ku mpande zose. Wa mugore rero nawe n'umugabo bari mu bushake bw'Imana nabo ntibaze kumva ko hari igihe bitaba ijuru rito kuva hasi kugera ku musozo. Hari igihe biba amahirwe abantu bakabana bakanasazana nta bibazo bivutse, ariko hari n'igihe nyine havukamo n'ibibazo. Icyo gihe usabwa iki? Mumbabarire ndagenda mvuga ku mpande zose. Urumva ndavuga kuri babandi nyine gutandukana nabyo biriho, nicyo nari maze gusobanura kubera impamvu. Birashoboka kuba yakubera ishuri akakwigisha kugira ngo uzemere wa wundi uvuye mu bushake bw'Imana, cyane ko yaje aza nyine ari igisubizo cyawe, kuko wa wundi aba yarakuzengereje nyine noneho ugasigara uvuga ngo Mana mbabarira, noneho uzampa umugore unyubaha. Uzi kwizanira umugore akagusuzugura, waramutanzeho byinshi, waragize gute akagusuzugura. Ariko nyine naha amarangamutima yawe yakwerekeje. Noneho usigara uvuga ngo rero icyo gihe iyo wahuye n'icyo kigeragezo wize iryo shuri ntago uba ukivuga ngo noneho ngo ndashaka umugore w'inzobe ufite iwabo bakize uteye gutya. Oya, usigara uvuga ngo Mana ngo ndashaka umugore uvuye mu bushake bwawe, sibyo? Cyangwa ndashaka umugabo uvuye mu bushake bwawe. Icyo gihe yaje rero aza akubaha kandi akaza yomora bya bikomere byose wagize. Ariko yaza kiriya gihe ntago wari kubyemera kuko hari ibindi wari ushize imbere. Urwo ni ku ruhande rumwe nduvuyeho. Reka rero mvuge kuri babandi nabo Imana yihurije urubavu ku rubavu nyine rwagiye rukajya hahandi. Nuvuga ngo mushaka kubana n'umuntu ubona nta kibazo ariko hagati bikaza guhinduka, sibyo? Yego. Bikaza guhinduka. Njya nkunda kubwira abantu ngo nta kibaho kidafite impamvu. Satani we arwanya ingo, nicyo navuze. Arwanya ingo. Kandi mbwira abantu yuko muri iyi si tuyobowe n'imyuka ibiri, umwuka w'Imana n'umwuka wa Satani. Umwuka w'Imana iyo uyoboye umuntu muri kumwe agukorera neza, agakora ibyiza, sibyo? Kuko umwuka w'Imana umurimo. Bibiliya ivuze iki? Nsomera amagambo ari muri rwa mbere rwa Yohana 4:13. Rwa mbere rwa Yohana 4:13. Haranditse ngo iki nicyo kitumenyesha ko tuguma muri yo nayo ikaguma muri twe, nuko yaduhaye ku mwuka wayo. Yego. Natwe twarabibonye kandi duhamya ko Data wa twese yatumye umwana we kuba umukiza w'abari mu isi. Uvuga yuko Yesu ari umwana w'Imana, Imana iguma muri we nawe akaguma mu Mana. Natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda. Imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Yego. Ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe, kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka, kuko uko ariko turi muri iyi si. Yego. Mu rukundo ntiharimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba. Kuko ubwoba buzana igihano, kandi ufite ubwoba ntiyari gushyikira urukundo rutunganijwe rwose. Rekera aho ngaho. Nguvuga ko Yesu ari umwana w'Imana, Imana iguma muri we nawe akaguma muri yo. Kandi ibyo ntago wabyishoboza. Umwuka wera uba muri twebwe niwe ugize gute, niwe udushoboza. Nicyo nashakaga. Nuvuga ngo umwuka w'Imana iyo uri muri wowe ugira urukundo. Icyambere umenye ko umuntu muri kumwe yaremwe mu ishusho y'Imana nkuko twabibonye, sibyo? Ariko hari igihe kubera ko iyo myuka uko ari ibiri dusimburanywaho, hari igihe nyine biba ngombwa ko wa muntu nubwo ari umutware wawe, nubwo ari uwawe 100%, ariko ntago murageraho Satani atarasiki imyambi. Niyo mpamvu ushobora rimwe na rimwe kubona yahindutse, sibyo? Ukibaza umuntu mwabanaga neza mu mahoro mu rukundo, ariko nyuma y'imyaka 5 ukabona birahindutse. Kubera iki? Hari umwuka wundi wagize gute
wamwatatse nuvuga ngo hari umwuka wundi wamufasha. Rero mbwira abantu bankurikiye cyane cyane ababyeyi abagabo bafite ibibazo mu ngo, no kuvuga ngo ugomba kumenya ko nyine dukoreshwa n'imyuka ibiri itandukanye. Iyo umwuka w'Imana uri ku mutware wawe cyangwa umugore wawe akora neza, arakubaha, aragukunda nk'uko byari bisanzwe mugiteretana mukemeranya kubana, ariko iyo umwuka mubi ari we wamuhanzeho arahinduka. Uzareba inshuro nyinshi hari igihe gukorera ibintu ukavuga ngo ese uyu ni wa mugore nashatse cyangwa siko bimeze. Yego. Uyu ni wa mugore nashatse cyangwa ukibaza bikagira gute bikakuyobera. Ariko kubera iki ibi bintu nanone biba sibyo umuntu agahinduka, banza urebe ko nta ruhare ubifitemo ku ruhande rw'umugabo cyangwa ku ruhande rw'umugore. Ndaza kubwira abantu yuko mwibuke Yona hari igihe Imana itubura, kuko ngewe namaze gusobanukirwa yuko ibintu byose bitubaho twebwe biradutungura ariko Imana ntago biyitungura. Kandi ibintu byose biba ku bantu Imana ibifitemo inyungu. Uti inyungu igira niki? Ari igihe Imana iguha urugo rwiza urangiza ukadamarara. Warubonye wasenze urangije ugezeyo uradamarara. Iyo umaze kudamarara rero kandi Imana idashobora kukureka, ituma nyine ishiraho ibituma ugaruka. Yego. Reka nkuye nk'urugero. Nyine Imana yarakubuze mu mwanya kubera wa mudamararo nyine wahuye nawo. Icyo gihe yemera ko Delila yataka umugabo wawe kugira ngo wongere usubire gusenga. Siko bimeze? Ni ku mpande zose. Umugabo nawe ashobora kudamarara, hanyuma wa mugore nyine Imana ikemera ko bibaho kugira ngo umugabo nyine yongere ashake iki? Imana. Ariko ibi bintu wabaye neza mu mwanya, kuko buriya Satani niwe udashaka ngo urugo rubeho, kuko nawe arabizi ko urugo ari rwiza. Ari byo natangiye mvuga. Biragoye kuba umuntu yakubera ikigeragezo mu bana, biragoye, bisaba umutima ukomeye cyane. Niyo mpamvu Satani ahaca rero. Iyo Satani rero yamaze kuza agasanga muri mu mwanya neza, kuko biravuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Iyo muri hamwe mwese muhuje imbaraga, mwese muri mu mwanya umwe, murwanya Satani akabahunga. Ni ukuvuga ngo igitero kije kubarwanya kuko muri umwe, siko niko Bibiliya yatubwiye, muri umwe. Ni ukuvuga ngo igitero iyo kije muri umwe, buri umwe wese aravuga ngo ahangaha Satani, uyu ni Satani uje, mugasenga mukirukana Satani akagira gute? Akabahunga. Bivuga ngo iyo muri mu mwanya umwe Imana ibashakamo, biragoye ko n'uwaza wese kubinjirira, buri wese ari mu mwanya, muba mwabibonye, mugasenga icyo kintu kikagira gute? Kigakurwaho. Ariko iyo warangaye ku ruhande rumwe, biba ngombwa ko haza ikintu gituma uhuguka, kandi Imana ikongera kukubona mu mwanya. Yamara kukubona mu mwanya, cya kindi kagikuraho. Rero intangariza abantu bari mu bibazo by'urushako, icyambere ni mumenye yuko Satani ntago abifuriza ikiza, kandi Satani niwe urimo guhiga urugo rwanyu. Sibyo? Ikindi umenye yuko umuntu ntago ari isura y'inyuma, ahubwo umuntu ni uw'imbere, kandi umuntu w'imbere akoreshwa n'imyuka ibiri, umwuka w'Imana n'umwuka wande wa Satani. Rero uyu mwuka w'Imana uri ku muntu agukorera ibyiza, aragukunda, arakubaha, akora bya bindi byose nk'uko mwatangiranye muhitanamo. Ariko iyo umuntu arahinduka, reka mbaho urugero, uzasanga gukorera ibintu utigeze unamubonaho. Ujye uvuga ngo ariko se barampinduriye, ni wa mugore nashatse cyangwa ni wa mugabo nashatse cyangwa barampinduriye. Kubera iki? Umuntu ntago ari isura y'inyuma, ahubwo umuntu ni uw'imbere, kandi uwo muntu w'imbere na Satani aramukoresha. Hari igihe arangara gatoya, Satani akaba ari utangira kumuyoboza iki? Igitugu. Wabyumvishije? Rero nuza kurebera wa mugabo wawe ukamurebera muri iyi sura y'inyuma, uraza gukomereka. Ni nacyo kibazo abantu benshi bafite,
barimo kurebera abatware babo inyuma cyangwa bakarebera abafasha babo inyuma kuri iyi sura y'inyuma ukajya uvuga ngo ese uyu ni Petero cyangwa uyu ni Mariyana cyangwa barantuburiye kubera iki urimo kumurebera muri ya sura y'iki y'inyuma numurebera muri iyi sura y'inyuma rero uraza gukomereka ujye utekereza uburyo umugabo wawe yahindutse ujye utekereza uburyo umugore wawe yahindutse ari naho abenshi bafata umwanzuro ndibuze kuvuga ko utari mwiza wo gutandukana cyangwa se no kugira gute yego sibyo rero reka ndangiza aka kantu ni ukuvuga ngo nuza kureba ko atari we ntabwo uri bwongere gukomereka none se satani wamurakarira satani w'iki ni uguhora ababaza abantu ni uguhora bakorera nabi noneho rero umva ko satani niwe uri gukoresha umugabo wawe cyangwa umugore wawe icyo usabwa ni iki ni ukumurwanya numurwanya mu yandi magambo umugabo wawe ntabwo aba ahari mu buryo bw'umwuka ntabwo aba ahari cyangwa umugore wawe mu buryo bw'umwuka ntabwo aba ahari icyo uba usabwa ni ukurwana no kumubohoza umukura mu maboko yande ya satani ibyo rero nibyo nakubwiye ngo bikugarura mu mwanya neza w'Imana yagushakagamo kuko ni nayo yongera ikaguha imbaraga zo kurwana umukura muri za mbaraga iyo agarutse rero ikimenyetso uzabona aza agusaba imbabazi anicuza atari ku bundi bya bindi nabikoraga nasaze bya bindi burya yari njyewe kubera iki ntago aba ari we rero abantu nibareke kurebera abantu abafasha babo mu isura y'inyuma ahubwo nibabarebe bibuke bya bindi rwa rukundo rwa mbere hanyuma bigutera imbaraga zo gushaka Imana kandi Imana izakwereka uburyo ugomba kurwana kugira ngo ubohoze umutware wawe cyangwa ubohoze umugore wawe yego mbabara gato n'ubundi twifashishe iyi nkuru ya Vestine yego reka twumva aka kantu mu ijambo ryayo Listen, God is talking you through his words. Gandukira umugabo wawe nk'uko ubikorera Kristo. Submit your husband as you submit to Christ. Mu yandi magambo, in other words, Idris ni ugiye kuba Kristo mbere yuko ubaha Kristo. Idris is going to be Christ before you submit to Christ. Dufite ikibazo gikomeye. We have a very big problem. Igihe kameme nababwiye ko ndi pasteri nimbivuga mwumva impamvu ndi kubivuga. I told you I'm a pastor, please listen to nabonye me abandi when I bakozi say. b'Imana ndi abaza bari bubyumve. I also saw other men of God Dufite here. ikibazo cy'abadamu muri Kigali. We have a problem of wives in basigaye bumvira Kigali abapasteri kuruta abagabo babo. who listen more to their pastors than their husbands. Badamu ko mutangiye kurangara mu ndebe. Please look at me, wives. mugora mu ndebe. Look at me, I'm talking to Dufite you. ikibazo We have a problem of women. iyo pastor aje kugusura. When the pastor come visit you, Itsazifu nk'Imana yagusuye. it's as if this God is visiting you. Nibibi oya ntago ari byiza munyumve neza. Listen to me. N'abadukurikiye online ndabizi bya social media munyumve neza ntago ari bibi. Even people who are following me on Ariko social media, nimba listen ushobora to me. kunkorera ibintu ngewe nze kugusura utakorera umugabo wawe something. dushaka turekera aho ngaho yego ahangaha uyu ni pasiteri washyingiye Vestine n'umugabo we yari arimo avuga cyane cyane ku badamu avuga ukuntu ufite ubwo yari arimo abwira Vestine ko akwiye kugandukira umugabo we harimo n'akantu aho abantu nabonye wenda batumvishe kimwe aho yavuze ati nkuko ugomba kugandukira Kristo ariko Idrista niwe Kristo wa mbere numva niho kumbwira ati ni wowe ugomba kugandukira bwa mbere ariko yongera kandi kanavuga ati dufite ikibazo cy'abadamu bagandukira abapasteri babo kurenza uko bagandukira abagabo babo hakaba hari ibyo bakorera abapasteri ariko batajya bakorera abagabo babo ese bamugana ahantu ntago haba ari ikibazo nibe umugore washatse mukundanye cyane ko na Bibiliya ivuga ko nyine agomba kugandukira umugabo we ariko akaba yagandukira pasiteri kurenza uko agandukira umugabo we cyaba ari ikibazo ni ikibazo gikomeye wenda mbanze mvuge kuri ako kantu yavuze yise Kristo uriya mugabo kavuga ati ni Kristo nago wenda kubw'iryo zina niko kantu katasobanutse cyangwa katari keza ariko ku rundi ruhande nibyo ku rundi ruhande nibyo wenda n'iryo zina yamwise ku ruhande rwanjye atakabaye yitwa kuko Kristo afite amateka iryo zina niryo kubahwa ku ruhande rumwe nago twakaryisa umuntu ariko icyo nshaka kuvuga ku rundi ruhande ibyo yavuze ni iki nibyo ntago wakunda Kristo utabonye wananiwe gukunda umuntu mubana usibye n'umugabo wawe n'umuntu wundi
usanzwe kuko bibiri yivuga iki ndebera Yohana 3 rwa mbere rwa Yohana 3:15 3:15 yego handitse ngo umuntu wese wanga mwene se ni umwicanyi kandi muzi yuko ari nta mwicanyi ufite ubugingo buhoraho muri we wabyumvise si no ku mugabo wawe gusa urumva umugabo wawe ni ikindi kintu kirenze ugomba kumukunda urukundo rwihariye sibyo ariko noneho n'umuntu bisanzwe biravuze ngo umuntu wese wanga mwene se umuntu wese udakunda mwene se niki ni umwicanyi kandi muzi yuko ari nta mwicanyi ufite ubugingo buhoraho muri we yego usibye no kuba yanabikorera pasiteri gusa akaba ari we yubaha akaba ari we icyubahiro akaba n'undi muntu wese usabwa kumwubaha kandi usabwa no kumukunda ariko turebe icyo Bibiliya yo ivuga ku bantu bashakanye sibyo ndebera amagambo ari mu rwa mbere rwa Petero ibice 3 umurongo wa mbere umutwe w'amagambo uravuga ngo inshingano y'abagabo n'abagore namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu haravuga ngo namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo yego nubwo baba ari nta jambo bavuze buretse gatoya urumva hano Bibiliya yavuze ngo bagore muganduke sibyo mugandukira iki abagabo banyu barangije baravuga ngo kandi ngo kabone nubwo batizera n'abatizera kugira ngo bareshywe n'ingeso zanyu nziza bahinduke mu yandi magambo nuvuga ngo uganduke ugire imico myiza kabone nubwo umugabo wawe yabatizera ariko ya mico myiza kwa kumwubaha kuganduka birimo ibintu byinshi harimo kumwubaha harimo kumufata neza harimo kumwitaho harimo kumwumvira nuvuga ngo kuganduka Bibiliya yivuga ni ibintu byinshi dusabwa nk'abagore gukorera iki abagabo sibyo biradusaba kuganduka wabyumvishije noneho kugeza ku rwego naho waba warashatse wa muntu utizera tugarutse kuri cya gisubizo Adepr ubu barafata nka Vestina nkaho yashatse umugabo utizera ariko nyine bibaho Imana irabyemera na Bibiliya iragize gute irabivuze kabone nubwo uyu mugabo yaba atizera sibyo mutizera kimwe ariko kubw'ingeso za Vestina cyangwa kubw'ingeso z'undi muntu washatse umugabo utizera ariko umugore yizera aba bantu bankurikiye babyumve ko ibyo bintu bibaho pe ariko kubw'umugore wizera ugiye kuganduka ugiye kwereka umugabo w'imico myiza birashoboka ko uwo mugabo yakwizera nicyo hano Bibiliya igize gute ivuze ariko noneho soma ku murongo wa 7 wumve noneho icyo abagabo bategekwa namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mubagirira kuko bameze nk'inzabya zidahwanyije namwe gukomera yego kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi nsubiriramo ugende gakeya namwe bagabo nuko yego mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mubagirira uretse gatoya abagore hejuru bavuze ngo tuganduke sibyo ariko abagabo babwiye ngo iki mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mubagirira mwerekana ubwenge mu byo mugira gute abagore baganduke ariko abagabo nabo berekana ubwenge kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera yego kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi burekeye aho ngaho twatangiye twese tuvuga ngo twaremwe mu ishusho y'Imana ariko mu by'ukuri dufite inshingano zitandukanye nubwo wenda
bambabarire kubivuga gutyo wenda hari ikintu kinjiye mu bagore b'iki gihe ngo n'uburinganire sibyo ngo n'uburinganire ngo natwe turashoboye ngo ibiki ibyo bintu bifite ukuntu byangije abagore mumbabarire kubivuga bifite ukuntu byangije abagore binabazamura ku rwego bishira ku rwego nyamara batakagombye kujyaho ntagaruka ubapfobya reka mbisobanure nitujya mu miremere yacu uburyo twaremwe twatangiye tubona yuko ari urubavu rumwe rwavuye mu ki umugore n'urubavu rumwe rwavuye mu mbavu nyinshi umugabo agize gute afite barongeye baratubwiye ngo abagabo bamenye yuko turi inzabya zoroshye siko bimeze yego batuyoboresha ubwenge berekana ubwenge mu mibanire yabo natwe berekana ubwenge wabyumvishije kugira ngo amasengesho yabo ataza kuba iki inkomyi bivuga ngo iyo umugabo atagize ubwenge mu myizerere yabo bizana ikibazo wabyumvishije ariko dufite ikibazo aka kanya cy'abagore nabo bazamutse bumva ko bageze ku rwego rw'abagabo ibyo bwa bwenge nabo bagize gute babufite ariko hejuru Bibiliya yadusabye kuganduka isaba n'abagabo gukoresha ubwenge mu miyoborere y'urugo yego ariko abagore barazamutse cyane nabo berekana yuko bashoboye kandi bafite bafite ubwenge icyo ni kimwe mu bintu nabyo biri gusenya ingo kutemera yuko abagore twaremwe mu rubavu rumwe rw'iki kuba tutari kwemera yuko turi agace gatoya sibyo turi agace gatoya cyangwa mbese turi agace gatoya cyangwa dufite sinzi ukuntu nabisobanura nuvuga ngo ntago turi kwemera yuko turi agace gatoya ku mugabo sibyo ahubwo twarazamutse aka kanya twese turumva ko dushoboye rero bimeze nkaho bitakiri urugo rw'umugabo n'umugore ahubwo bimeze nkaho ari urugo ruyobowe n'abagabo babiri siko bimeze nuvuga ngo twarazamutse cyane tumeze nkaho ari ingwe nuvuga ngo hari ingo reka mvuge ntabwo ari bose hari ingo zimeze gutyo wabyumvishije bimeze nkaho ari abagabo babiri bari mu rugo bose bayoboye urumva abagabo babiri se buri umwe wese bavuga ngo ndi umugabo n'undi nawe ngo ndi umugabo bivuga ngo rero icyo nasaba abagore bankurikiye ni ukuganduka mu by'ukuri naho umugabo yakunanira ariko banza utekereze se ibyo wakoze byose warabikoze ibyo wasabwaga gukora warabikoze ariko ikintu nyankunda kuvuga ngo buri muntu wese akorere mugenzi we ku rwego yumva ko ibyo yagombaga gukora byose yabikoze iyo mbimenya irababaza ndashaka kubwira abagabo bankurikiye cyangwa abagore bankurikiye buriya hari ukuntu usenya reka mvuge hari n'abantu basenya bagasenya mu buryo butari bwo agasenya ku bintu yakabaye yarihanganiye sibyo kuko hari benshi bihanganye banambira abana babo baguma mu ngo kandi hamwe no gusenga hari igihe bihinduka aho niwo murongo mpagazeho ntago ibintu byose byanga hari ibyanga nyine ukarekera ukaba nta n'ukundi wabigira ukagerageza bikanga kubera ko atari ibyawe bikagenda ariko banza umenye ese ntuzicuze mbese abantu ntibazicuze buriya reka nkubwire ushobora gufata umugabo ngo yasambanye si cyo kintu Bibiliya ivuga yemera ko gitandukanya abantu ntekereza ko no mu mategeko nicyo bashingiraho nibyo bashingiraho ugafata umugabo yasambanye ukananirwa kumubabarira ukagenda ukajya gutandukana siko bimeze mukagabana koko ibyo mugabana ni byiza ariko wagera hanze bya bindi wagabanye bigashira cyangwa se wagera hanze umubiri ukakunanira ugatangira ahubwo wowe niwananiwe kwihanganira umugabo wawe kubera ko yasambanye hanyuma wagera hanze wamenyereye ubuzima bwo kubaho ufite umugabo wagera hanze umubiri ukakunanira noneho ugatangira gufata amafaranga wishyura uri buze kubigukorera ahubwo harimo igisubizo wananiwe kwihanganira umugabo wawe ko yasambanye kandi noneho we bigusabye ko ubigukorera umwishyura icyambere abazi ko uri umugore udafite umugabo arakunaniza iyo azi ko ufite noneho n'amafaranga
nyine hari ibyo utanga hari ibyo uhonga kugira ngo aze none se ubwo icyo uba ukemuye ni igiki noneho wowe umugabo ushaka kuba wamufatanye n'umugore umwe wowe ukazasoza ufite abagabo 5 muryamanye kubera ko nyine ufite umubiri rero navuga yuko ababyeyi ku ruhande rw'ababyeyi bihangane niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo mumenye yuko hari imyuka ibiri ikorera mu bantu kandi abo bantu nyine umugabo wawe cyangwa umugore wawe ntagaragera aho satani atarasa iki imyambi sibyo n'umugabo nuko arananirwa kwihanganira umugore we ngo yakoze icyaha kandi tayari baratandukanye bamara gutandukana umubiri ukamunanira agatangira kwikinisha kandi kwikinisha nacyo ni iki ni icyaha cyangwa nawe akazana nyine rero navuga yuko abantu nibige kwihangana kandi bige gusenga ntago rwose umwanzuro ari ugutandukana kuko gutandukana harimo ibibazo byinshi ndabivuga nko ku ruhande rwanjye ndabizi neza ku ruhande rwanjye nabonye n'ingaruka nyinshi ziba ku muntu udafite umugabo cyangwa ku mugabo udafite umugore kandi mu by'ukuri warananiwe kwihanganira ingeso zimwe na zimwe wakabaye wihanganira kandi zabatandukanya ugasanga ahubwo nibwo ugiye kuzikora cyane rero nagira inama abantu kumenya guhangana n'ibibazo urimo kandi hamwe no gusenga Imana hamwe no kwizera Imana iragufasha ukabitsinda uwo mugore yakwadukwaho n'ingeso kubera ko ari satani wamukoresheje ariko wewe mugabo wahagarara neza za ngeso akazireka akakihana akagusaba imbabazi mugakomezanya urugendo umugabo nawe yakwadukwaho n'ingeso mbi ariko kubera ko umugore yahagaze neza agakomeza agasenga hanyuma umugabo we agahinduka akamusaba imbabazi kandi bagakomeza bagakomeza urugendo rero ndumva ndimo no kugera ku musozo nabwira abantu bankurikiye icya mbere kuba mu Mana neza no kuba kandi muri yo nk'uko Bibiliya yatubwiye iyo uriyo iguha umwuka kandi umwuka arakuyobora akakwigisha ubwenge yamara kukwigisha ubwenge akakwigisha uko arwana ukarwana ukikura mu bibazo wamara kwikura mu bibazo urugo rwawe rugakomeza ndatekereza impande zose nazivuzeho yego murakoze Esther urakoze cyane reka tugushimire kubw'impanuro utanze reka ntekereza ko abantu babyumvishe cyane uwagira ikibazo azatwandikire muri comment wenda tuzaza tubiganireho cyangwa se yanaguhamagara kuri nimero yawe bwite 07 07 8 6 8 5 3 6 reka dushimire n'abadukurikiye ibiganiro byacu byakagaruka ciao ciao